numvise gusongo bakubise gitifu ariko ko sino bwa mbere bamukubiza n'igiye bamukubite yaraharuguru rero sinakubwira ngo naba mbizi so bwa mbere bamukubise pe amakuru y'ikubitwa ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yamenyekanye ku mugoroba wo kuri iki cyumweru tariki 7 z'ukwa gatatu umwaka w'2021 ngaho yakubitiwe na Rubeje mu mudugudu watujwemo abakuwe mu bice bitandukanye byafatwaga nk'amanegeka aho uyu mudugudu ufatwa nk'umudugudu w'icyitegererezo mu mujyi wa Kigali ku murongo wa telefone bamwe mu baganiriye na BTN TV bagaruka ku cyatumye uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali akubitwa na bamwe mu bana b'urubyiruko batuye muri uyu mudugudu. Umugitifu yafashe uwo mwana aramubwira ngo ko nta gapfukamunwa wambaye. Umwana aramubwira nta hantu kure ngiye gukatira hano njye mu rugo mpite nkambara kuko ni mu mudugudu ntabwo yari yigeze arenga kuri robine ahita amubwira ati ngwino hano. Umwana aramubwira ati se njyewe kumfashe. Nyine yahise amufata mu mukandara andi urumva umwana w'umukobwa kumufata ikariso ugahita uyizamura hejuru iki n'iki ibintu byose yahise abishyira hanze nyine yamwambitse ubusa. Umwana w'umukobwa ati se kunyambitse ubusa mu muhanda nuko nambaye agapfukamunwa nta musaza w'abaraje asanga yamwambitse ubusa ku muhanda. Noneho gitifu aramubwira ati se njye ntabwo namurekura atambaye agapfukamunwa. Musaza we agakubita akaboko avuga ati rekura mushiki wanjye kwambara agapfukamunwa. Noneho mushiki we ahita amwishikuza amubwira ati ndekura ntugiye kwambara agapfukamunwa ntabwo wakomeza kunyambika ubusa hano hantu. Amwishikuje musaza we barirukanse nyine. Noneho gitifu abirukankanye undi muhungu arabitambika. Mwari muzi ko ari ari gitifu? Twari tubizi ko ari gitifu. Noneho abo bana barataha batashye babonye bataje kuhafata bako biga ejo mu gitondo bajya kwiga nyine. Gitifu yabasanze mu ishuri nta n'umubyeyi yabwiye abasanga mu ishuri n'abadaso biwe abakura mu ishuri abajyana kuri polisi n'amapingu ikinini. Ibi byatumye tujya muri uyu mudugudu wa Norvege kugira ngo twifatire amakuru y'amashira kinyoma. Bamwe mu baturage bavuga ko badashobora kugira icyo batangariza itangazamakuru ngo kubwe impamvu z'umutekano wabo ngo dore ko abo mu muryango w'izi nsoresore nabo bashobora kubiraramo usibye no kuba kubita bakaba banahatakariza ubuzima. Bamwe mu bemeye kuvugana natwe nubwo hari umugabo wari wambaye imyenda ya kostimu yagendaga abuza abaturage kugira icyo badutangariza batubwiye ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ngo atari bwo bwa mbere akubitiwe muri uyu mudugudu ngo dore ko muri uyu mudugudu hakomeje kugaragara urubyiruko bafata nk'ibihazi. Numvise gusa ngo bakubise gitifu ariko ko si n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubite yaraharuguru rero sinakubwira ngo naba mbizi so bwa mbere bamukubise pe. Njye rero hano harimo abana mbona bafite imyitwarire batari beza ariko si bose umukobwa umwe atukisha bose natwe baduha isura mbi usanga batwandagaza mu buryo butari bumwe ntabwo ari twese. Ariko amakuru nabonye nanjye nari nzamutse mvuye mu kazi kanjye k'agataro nsanga hano hari abantu benshi harimo umukobwa uri kwisararanga cyane ari we bavuga ko yatutse gitifu nsanga nyine bamubabaje bamututse ntabwo mbizi uri bubahe amakuru undi mubari bahari nabo barayatanga. Ariko hari n'igihe gitifu bigeze kumutoborera imodoka hano kuri bonani byagenze bite? Njye nari iwanjye ariko ntabwo ahantu nkunda kujya ariko ibyo bintu narabyumvishe hariya muri za ngo niho bayitogoreye abo bana. Ariko ibigaragara hari abana muri aya mataje bagerageza kwitonda ariko abandi bakaba ari ibisare bazatuma n'abandi babigenderamo kandi abandi bitonda. Noneho ubona hakorwa iki kugira ngo abo bana bagire indangagaciro za kimuntu bareke urwo rugomo bareke kwigira ibihazi nk'uko bitubwiye? Ubwo abayobozi nibo bazifatira ingamba twebwe ntabwo twabimenye. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge Bwana Niyibizi Jean Claude nawe yavuze ko atakubiswe n'uru rubyiruko ngo ahubwo icyabayeho ari uko bamusuzuguye ndetse bagashaka no kumuciraho imyenda. Ko abantu nyine bakabye inkuru ntabwo bankubise nk'uko babivuga ariko nanone imyitwarire bagaragaje imbere y'ubuyobozi bari buhari
yo kubahuka ubuyobozi kubera ko buri mu kazi cyo ni cya mbere turagenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza yo kwirinda corona abambaye agapfukamunwa social distancing abakaraba haboneka umwana wagaragaye atambaye agapfukamunwa avuye aho batuye ye mu muhanda musaba yuko agomba kugenda akambara agapfukamunwa arasuzugura agaragaza yuko badashobora gukambara ko yigire ku muhanda se kugiye guhura n'abantu kubera icyo utambara agapfukamunwa kandi uvuye iwanyu arasuzugura avuga yuko ubuyobozi nta kintu buvuze nta buyobozi buhari noneho wenda nagira ngo wenda nta nubwo nzi ariko numva kugeza iki gihe nta muntu n'umwe utazi ko kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo ari ngombwa ntabwo byari kuba ngombwa ngo ni uko ari egizegitifu ariko abandi bayobozi babo baramubwira ati iyo nguwe ni egizegitifu arimo arakubwira ibyo ugomba kuba wubahiriza mu nyungu zawe genda wambara agapfukamunwa barabyanga rero yitera hejuru byabaye ngombwa ko dushaka kumufata kugira ngo tumushyire ku ruhande tumwigishe arabyanga atangira gushaka kumufata mu ijosi kuvuga rero ibingibi ni ukubaha ku buyobozi uretse n'umuyobozi n'umuntu uwo ari we wese umuntu ukuruta ukwiriye kuba umwubaha nta nubwo ari kuvuga ngo ni umuyobozi tumubajije ku kijyanye no kuba mu ijoro ryo ku itariki ya mbere 2021 ubwo bari bari mu byishimo bya bonane ko hari abamutoboreye imodoka n'ubusanzwe muri uyu mudugudu aya makuru yo yayemeye nta gushidikanya byabayeho n'ubundi twari turi muri enforcement yo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo n'ubundi aho ngaho harimo urubyiruko rumwe ntabwo navuga ngo ni benshi ariko harimo bamwe ubona bafite imyitwarire mibi itari myiza ariko nanone ukora assessment ugasanga biraturuka mu miryango yabo mu babyeyi babo nabo ugasanga bafitanye amakimbirane baravuga rero ngo uwiba ahetse abayigisha wo mu mugongo uburere buruta ubuvuke nimba ababyeyi ubwabo batumvikana urumva ntabwo bagira uruhare mu kugira gute mu kuba bakwigisha abana babo icyo gihe rero n'ubundi twakoze ubwo bukangurambaga kugira twari mu gusoza impera z'umwaka urumva ko nta celebration yari yemewe ariko ukayikorera iwawe mu rugo utagiye gusohoka kugira ngo wegerane n'abandi tugiye rero byabaye bo bakoze ibinyuranyije n'ibya n'umurongo wari uriho bajya gushaka kuza mu muhanda kandi baza ari group byabaye ngombwa rero yuko tubabuza bamwe bagira agresiyo ku buyobozi bwa rwa hafi kumwe n'inzego z'umutekano icyo gihe byabaye ngombwa hari abo dufata hari n'abaraje kuri stade icyo gihe ariko mu gihe twabikurikiranaga kubera ko hari n'aparitse imodoka bamwe muri urwo rubyiruko nyine bavuga ngo rubi baragiye imodoka yanjye bayivanamo umwuka amapine yose uwabikoze oya ni ipine imwe twashatse uwabigizemo uruhare twahise tumubona kubera ko yahise asa nk'ucika icyifuzo cy'abaturiye umudugudu wa Norvège ndetse n'abawutuyemo ngo ni uko urubyiruko rwaho rwakagombye kuza rukajyanwa mu bigo ngororamuco ngo kubera yuko banywa inzoga n'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi bigatuma aba bana bagenda baba ibihazi n'aba babyeyi bimukanye ngo ari bazima kuri ubu bakaba bafite impungenge z'uko benshi muri bo bamaze kwangirika BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valens Papi ubundi nari niga mu mwaka wa kane segonderi njyewe banenda nkiri umunyeshuri bwo nshikiriza amashuri kubera ibyo ngibyo kuba naratwaye inda nari ngeze mu wa gatatu yari imaze kuyitwara mu wa ine yanyihakanye aragenda kuba benshi muri bo baratewe inda n'abanyeshuri bakabyara bakiri bato bigatuma bahagarika amasomo yabo aha niho aba bana b'abakobwa bo mu murenge wa Nkotsi w'akarere ka Musanze bahera abagira inama bagenzi babo b'abakobwa kuba amaso bakirinda kugira ngo nabo batazagwa mu bishuko nk'ibyo baguyemo bikabaviramo guterwa inda zitateganyijwe yewe nahuye n'umusore turaganira ariko ntabwo nakekaga yuko twagera kuri iyo ngingo yewe yampaye inzoga ndanywa ndasinda ariko kubera yuko ntari nsanzwe nk'inzoga yarabimpatiriye ndanywa nasinda navuga ko ari nk'ihohotera yampaye inzoga ndanywa ndasinda ngeze aho wankoresha ibyo ashaka nibuka byabaye nyine nkimara gutwara inda nagiye mpura na bagenzi banjye bakampa akato baturiya yatwaye inda y'indaro ntabwo bishoboka yuko yakongera kuganira natwe bityo nanjye nkumva yuko ntashobora
kuganira nabo nkahora nigunze ubundi nari niga mu mwaka wa kano secondaire yego ubwo nyirenza guhura n'uwa nteye inda duhura nyine anshuka akazangira umugore ariko birangira nyine bitabaye insanga yarambeshaga umugabo ubwo nyine ntabwo yaje kumfasha nahise mva mu ishuri ubwo bigeze aho nyine ubwo buzima nyine mbona ni ibintu mbona nyine mbona mu gihe nari ntwite nabonye ari ibintu bigoye cyane kuko nabonaga ari ubuzima butoroshye mvuga ati si umwana nzamwambika iki kisatanyiseho ubwo nyine mbaho gutyo najya mbona ikiraka nkagikorera nkabona kugira umwana abona icyo yambara nanjye wenda mbona isabune n'amavuta n'umwambaro nyuma yo kunyura mu bwo buzima butoroshye kandi bwababereye isomo aba bana b'abakobwa bahuye n'ibyibazo byo guterwa inda bakiri bato baragira inama bagenzi babo yo kwitwararika ndetse no kurinda ibishuko bya bamwe mu basore n'abagabo kuko ngo abenshi baba bagamije kubicira ubuzima bwabo bw'ejo hazaza dore ko iyo bamaze kubatera inda benshi babihakana ndetse bakanabatererana gusa nabwira abakobwa bagenzi banjye kuzajya birinda kugwa mu bishuko nk'ibyo ngibyo nko gusura abahungu cyangwa se kubabaganira birenze Nama nagira mbere yo kumenya umuntu bakundana guma kumanza yashishoze uwariwe kirinda n'ibishuko kajya yirinda no gutana ijoro nubwo bahuye nibazo byo guterwa ndetse no kubyara bakiri bato baravuga ko batahiranwe n'amateka y'ubuzima banyuzemo ahubwo ko bafite intumbero yo gukora bagamije kwibeshaho no kurera abana babyaye hanyuma ubuzima bugakomeza mfite intumbero yo korora noneho ingurube zanjye zamara kubyara nkagurisha nkaba nabasha gusubira ku ishuri nkakura mu minerivari no mu rugo bari kumfasha niteza imbere muri ubwo buryo intumbero mfite ni ukurera umwana wanjye agakura yamara gukura nkamushakira imibereho akazabaho neza ntabe nkanjye mbese nkamwigisha akiga nta kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkotsi hanyurwa bakete Honeste aravuga ko nubwo abana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo guterwa inda bakabyara bakiri bato ngo ubuyobozi bugerageza kubegera bukabaganiriza bufatanyije n'ababyeyi babo ari nako bubahumuriza ariko kandi ngo bukanabafasha ku bijyanye n'imibereho yabo ndetse n'iy'abana babyaye icyo dukora ni ukujya mu miryango yabo tukabaganiriza ndetse bamwe tukabatumaho na hano mu nama kugira ngo tuganire nabo turebe uko ubuzima bwabo buhagaze ndetse haramukageze n'inkunga iboneka bakayiterwa kugira ngo nabo bumve ko turi kumwe nabo ndetse akabaho no kubaganiriza by'umwihariko ku bijyanye no kwita abana baba no kwita ku bana baba barabyaye kugira ngo bumve ko nta gikuba cyacitse kandi ko turi kumwe nabo igihe ku kindi kandi igihe batwitabaza cyose duhari kugira ngo dufatanye nabo dufatanye kurera abo bana ndetse tubafashe nabo mu mibereho yabo ya buri munsi Ikibazo cy'abana b'abakobwa baterwa inda bakiri bato gikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu nubwo inzego z'ubuyobozi zigerageza gukumira gukurikirana ndetse no guhana ababigira mu ruhare bose byumvikana ko ari ikibazo kigomba gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo gicike burundu nubwo hari aho bivugwa ko bamwe mu bana b'abakobwa nabo batungwa agatoki ko bashobora kuba babigira mu ruhare ruziguye cyangwa se rutaziguye bikaba bisaba ko hagomba ubukangurambaga ndetse no kwigisha bihoraho bigizwe mu ruhare na buri wese baba ababyeyi urubyiruko ndetse n'ubuyobozi Gasto Nirembere BTN TV